Isimbi ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba ari izina ritaka ubwiza bw'umwana bifuriza kuzaba mwiza nk'isimbi. Mu Kinyarwanda, isimbi ni agakonoshwa k'umweru gaturuka ku kanyamujonjorerwa ko mu nyanja. Utwo dukonoshwa badutoragura ku mwaro cyangwa se ku nkengero y'inyanja, maze bakadukoramo imitako. Abana bayambaraga ku bisage, akaba ari inyogosho yo hambere, naho abagore bo bakayambara ku mweko. Ku izina isimbi rero niho hakomotse inyito y'urubura ruto rugwa nk'ifu cyangwa rukaboneka ku misozi ihanamye miremire cyane, kuko narwo ruba ari umweru nk'utwo dukonoshwa. Aho niho Abanyarwanda bahereye mu kwita ikirunga cya Karisimbi iryo zina, ndetse bitewe n'urubura rugaragara ku gasongero kacyo. Ni nk'uko mu gushaka kuvuga umugabane w'Uburayi ukunze kurangwamo urubura rwinshi bazimiza bavuga bati ibwotamasimbi. Mu magambo make rero, izina isimbi bivuga umukobwa mwiza.